guhamagaye ntago dukure kuryana ufashe isene nukazishya mu icupa ziraryana nyamara mu byukuri nibuze kwahamagawe n'Imana twese dukorera Imana ntago akagombye kurwana gutana amagambo none cyase gusebanya kuko ubwabyo Yesu yarabwiye ngo muzabwirwa n'imbuto bera nibura umukozi w'Imana mugenzi wavuga ubutumwa bwiza no vuga ubutumwa bwiza nta mpamvu kuko mukora numwe kandi mwese cyazabahemba n'ubugingo buhoraho rero nk'abakozi b'Imana iyo mbona ibintu nkabiriya umwateranu ndamagambo cyangwa sunda sebanya nundi cyangwa sunda rwanya undi cyangwa sunda tukundi nge birambabaza cyane ariko Yesu yaravuze ngo muzabwirwa n'imbuto bera niba uri wa Kristo koko nta gukwiriye guhantu uno mwaka wa 2024 umuntu ku kwezi kwa mbere kwa kuri gushaka uwiteka icyakabiri nuko bayikwiriye gusenga amasengesho uburyo bwose bakegera Imana bakayisenga ngani kuri Nzaramya TV 250 tubashimiye kuko mudukurikirana kandi abari mu bice bitandukanye by'igihugu by'u Rwanda ndetse no hirya yaho mwese turabashuje mu izina rya Yesu rero uyu ni umunsi mwiza udasanzwe kandi w'ibyishimo twongiye kugirirwa umugisha twongiye kwakira umutumirwa kuri Nzaramya TV 250 by'umwihariko tubwira abantu bababaye ndetse n'abashonje tubabwira ngo Imana nubwo uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ariko ejo bishobora kumera neza kuko kubwira nuko bukeye Imana ifite kubigenza rero tudatinze reka twakire umutumirwa wacu turakwakiriye karibu tugwaha ikaze kuri Nzaramya TV 250 kugira ngo ube wakwibwira abakurikiye iyi TV kugira ngo bamenye ese ninde umuntu wa umutumirwa watubwira turakwakire tugwaha ikaze kuri Nzaramya TV urakoze cyane Imana ikuhe umugisha amazina yanjye nitwa Ndayambaje Emmanuel sengera mu itoro rya EDPR muri Nyakabanda ya Kicukiro yego nkaba ndi umudiyakoni waho ikindi nkaba mvuga ubutumwa by'Imana yampamagariye afite umudamu n'abana Emmanuel ubu ngubu aka kanya urimo urabarizwa mu itoro rya ADPR ADPR ni yahagana he ni ADPR ya Nyakabanda ya Kicukiro paruwasi ya Sheri aho ngaho ni nkuru umurimo w'Imana Emmanuel twishimiye kuba twabatumira kuri Nzaramya TV 250 bitewe nuko twabonye yuko murimo ibintu by'Imana cyangwa se ubutumwa bwiza rero uyu munsi mukaba mwishimiye kuza gufatanya natwe kuri Nzaramya TV ibyo rero ni by'agaciro gakomeye kandi nibyo by'agahebuzo gakomeye Ndayambaje Emmanuel ndahamya neza ko mu bintu by'Imana ntago uri mutoya ubwo uri mugari siko biri niko biri ndi mugari mu bintu by'Imana ni Imana yabimpaye ntabwo byabyihaye mamya neza ko bitewe yuko ibyo nkuziho ni ibintu bese ubona yuko ari ibintu atari umuntu mutoya ubifite cyangwa se ari abantu bose bagomba kuba bifite impano ufite nabonye zitandukanye hari impano z'ubutumwa ndetse n'impano zo gusenga nahamye neza ko uzifite ndazifite ubundi iyi Imana iguhamagaye ari iguhamagaye udahamagawe n'abantu cyangwa ngo wihamagare kuko hari imihamagaro itatu hari umuhamagaro uhamagarwa n'Imana hari umuhamagaro uhamagarwa n'abantu hari umuhamagaro wihamagara iyo rero uhamagawe n'Imana iguha ibikoresho kuko ntago umuntu ashaka kugutuma mu kazi atagwaye ibikoresho iyo rero Imana iguhamagaye ubwayo ifite zirampana itanga kuko yaravuze ngo nibatizere ijambo ryanjye bazizere ibitangaza nkora muri ibyo rero Imana nagira ubuntu irangabira nyine nuko wajye ubikurikirana ukabibona n'iby'agaciro kanini ntago twabona uko tubivuga burya iyi Imana itanze ntago yambura iby'Imana yaguhaye
bikurimo bivuze ngo uragenda udusangizaho ku bintu Imana yaguhaye ariko by'umwihariko twagutumiye kuri Nzaramya TV bitewe ko twashaka kugira ngo tuganire hari intego cyangwa ko tuza kuba twaganiraho ndabizi neza iyo uri umuntu w'Imana isakwisaba uwa witegu ubundi Imana impamagara yarambwiye ngo gihora witeguye nk'umusirikare igihe cyose rero ntago ushaka gutungurwa ko yarambwiye ngo ujye ugenda witeguye mu by'ukuri Imana yampaye agakiza 2009 nari naniwe nabaga mu businzi nabaga mu busambanyi yewe no mu bapfumu nagiyeyo ariko Imana ingira ubuntu impagakiza kayo muri ibyo rero kimara kumagakiza kayo nagira ubuntu irambwira ngo asama nkuje ijambo nka Ezekiel nk'umwana Ezekiel ibyo nkunda kwiyumvamo cyane ni ukubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa se kuvuga ijambo ry'Imana mba numva rinyuzuye numva ashaka kurisangiza abandi kuko hari abo twasize inyuma barushye baremerewe bakiri mu byaha bakiri mu businzi cyangwa mu busambanyi ubona na ukumvugiza impuhwe ariko ukumufite ishyaka ry'uko ugomba gukorera Imana numva mu gihe nsigaje Imana ishoboje kuko Paul yavuze ngo nifuza gukora ibyiza bikantanga imbere ariko nshukuzo byose na Kristo umpa imbaraga nifuza ko igihe nsigaje nagikoramo Imana kandi nkayikoramo neza kuko umurimo wa nyuma nuzahesha uwa mbere ingororano uragira ati hari abantu twasize inyuma bari mu businzi abandi bari mu busambanyi abandi bari mu byaha abo bantu basigaye inyuma kuko abeshi hano harimo abanyabyaha benshi baba bikurikirana ariko ndagira nkubwire abo bantu ushobora kuba bababwira iki basigaye aho hantu ko ku Imana yakubatuye wowe ushobora kuba bababwira iki abo bantu bakurikiye Nzaramya TV 1500 mu by'ukuri abantu bararushye bararushye pe baruhijwe n'ibyaha hariho ubusambanyi bwinshi hariho ubutinganyi hariho ubwicanyi hariho ubugome ni ibintu byinshi bibasa abantu ariko ndagira nkubwire ngo abantu nta wundi wabaruhura ni Yesu wenyine n'ujye uruhura abantu ndagira nkubwire nyine mu byaha najya ngo izo nzoga zo za kanyanga izo za whisky izo za primus izo za mitsingi ariko nubwo nazinywaga iyo nagoraga kenge saa 9 naravuga ngo mana uzanduhura umpagakiza ariko ngasura nkajya kubigotomera rero hari gihe abantu babatwa n'ibintu atari baho bwa izindi imbaraga kuko Paul yavuze neza ngo ntidukirana n'abafite inyama n'amaraso ahubwo dukirana n'imyuka yo mu kirere hari abantu babyifuza benshi bifuza gukizwa bifuza ko Imana yabaruhura ariko akagira izindi imbaraga zibabata ariko Yesu kuko azi intege nke zacu niyo mpamvu ngo tere intambwe imwe ngenda tera 99 kuko izi ko turi abanyantege nkeya ariko ndajya nkubwire ngo abantu bakwire gusanga Yesu niwe wabaruhura akabakora muri ibyo byose muri ibyo biyobyabwenge muri ubwo businzi muri ubwo busambanyi muri ubwo butinganyi muri ubwo bugome n'ibindi byose nta wundi ushobora kubaruhura keretse Yesu wenyine kuko niwe watsindira isoko ryo kuturengera cyangwa se ryo kudutabara yarabivuze muri Matayo 18:28 navuga ngo mwese abarushye n'abaremere umusange ndabaruhura mu njye kundi umugwa neza nta wundi rushaka kukuruhura ntago inzoga zakuruhura ntago bapfumba bakuruhura ntago kunywe bya bwenge bya kuruhura umuntu wenyine ushaka kukurura ni Yesu wenyine rero ndimo nasatira ku musozo cyangwa se nsatira ku ntego y'icyo nashaka ko tuganiraho nk'umukozi w'Imana hari ibintu bisigaye byarazwi by'amashusho media show media cyangwa se imbuga nkoranyambaga ugasanga wenda wowe uri umukozi w'Imana nange ndi umukozi w'Imana ariko ugasanga ibintu byaze byo gutukana ku mashusho media uri umukozi w'Imana ukagenda ugatuka mugenzi wawe uri umukozi w'Imana nkawe nk'umukozi w'Imana iyo shusho uyirimo uyibona ari abakozi b'Imana barimo gusubirana mu bwabo bagaterana amagambo ari abakozi b'Imana ubwabo iyo shusho hagati aho ngaho uyibona gute nkawe nk'umukozi w'Imana icya mbere navuga niba wanyumvishe neza nakubwiye ko hari abantu batoranywa n'Imana hari n'abatoranywa n'abantu hari n'abantu bitoranye Yesu yaguhaye gukora umurimo w'Imana nibuka hari ijambo rimwe
Yohana yasanze Yesu aramubwira ati dore barimo kurukana abadayimoni aramubwira ngo nibo bataturwanya bari mu ruhande rwacu niba dukorera Imana ari yo yaduhamagaye ntago dukure kuryana ufashe isene ukazishya mu icupa ziraryana nyamara mu byukuri nibuze kwamagawe n'Imana twese dukorera Imana ntago akagombye kurwana guterana amagambo none cyase gusebanya kuko ubwabyo Yesu yarabwiye ngo muzabwirwa n'imbuto bera nibura umukozi w'Imana mugenzi wavuga ubutumwa bwiza no vuga ubutumwa bwiza nta mpamvu kuko mukora numwe kandi mwese cyazabahemba n'ubugingo buhoraho rero nk'abakozi b'Imana iyo mbona ibintu nkabiriya umwaterano ndamagambo cyangwa sunda sebanya nundi cyangwa sunda rwanya undi cyangwa sunda tukundi nge birambabaza cyane ariko Yesu yaravuze ngo muzabwirwa n'imbuto bera niba uri wa Kristo koko ntagukwiriye gutukana ntagukwiriye gusebya mugenzi wawe nabiriya avuga ngo mugenzi wa niyadukwaho n'icyaha uzamusange umwege umugira inama natakumvira uzamuteza undi wa kabiri nibyanga mubishyire mu itorero birashoboka ntago turageraho satani atadutera ibuye kuko tugira abanzi batadufite uyu mubiri dufite n'isi na satani ariko igizo ngeso zadutse kuri mugenzi wawe ukuri kumusanga aho kujya ngo umusebye cyangwa se umuha umuteza abantu ntago ari byo ariko kandi nanone ndagaruka kuri ibi bya social media abantu benshi bite ku mafaranga cyane kuruta kwita ku butumwa bwiza kubera iki nshobora guhaguruka mvuga ubutumwa mbwira abantu kuko Imana iguhamagaye igwana misi y'ibyo uzakora ngo ngubwiriza abantu kwihana ibyaha yego rwose hanyuma rero abantu kubera ko abantu batwawe n'indamu nk'iza Baramu Baramu muribuka ko ubwa mbere Imana yabwiye ngo ndakubwira ibyo babwira yego ajya kugisha inama ngo wijyana nabo ariko Baraki amenya neza ko ayoreza ngo ibindi biguzi n'abandi baruta babandi yego Baramu abibonye aravuga ati ibintu ntago nabyitesha afata inzira aragenda mu byukuri twakagombye izo social media kuko araho ijambo muri esange ngo 11 avuga ngo icyo gihe ijambo rizaba ryandagaye wagira ubuntu bwo kugira ngo wende izo social media kuko ubutumwa mbere bwavugirwa wenda kuri radio wenda itajyana ariko noneho udufite smartphone no kugira ngo ahubwo byakagombye kujya tuvana abantu mu byaha tubabwira ubutumwa bwiza tubwire ko Yesu aruhura ariko usanga kenshi yabona ugeze kuri YouTube abavuga ukuri ntago bakurikirana bavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu kuko ubutumwa bwiza bwa Yesu buvuga kuvuka kwiwe bugavuga gupfa kwiwe kuzuka kwe no kugaruka kwiwe iyo rero ugeze ubwira abantu kuri kwabwira kuva mu byaha cyangwa se ubwira ko Yesu aruhura ntago abantu bagukurikirana cyo gihe rero niho hatangira kuza mu bya binyoma ugasanga umuntu yapudete inzi ibintu ariko wajyamo imbere ugasanga mu byukuri nta butumwa burimo ahubwo hajemo amarangamutima no kwishakira ibyo bita ngo views kugira ngo abantu bamukurikira ari benshi ariko ndajya nkubwire ngo Yesu yabivuze neza aravuga ngo abavuga mana se bazambona keretse akora ibyo data mu ijuru ashaka azavuze ngo icyo gihe ngo twanoga mu izina rya sinigeze kwamenya ngo twirukanaga abadayimoni mu izina rya sinigeze kwamenya ngo twakoraga ibitangaza nimwumve imbere mwankozi z'ibimwe nuko icyo azaba bahoye nuko atakuvuza ukuri nkuko yakubatumye rero birakwiriye ko bene data bafite izo za cano bakwiriye kuvuga ukuri ko kuri bakabwira ye bakavuga Yesu ko ari bakavuga ubwo butumwa babwiye buge ibyo byico bya kuri bine cyangwa se bitanu bakavuga ubutumwa neza bazi ko ari uzabagororera kuko ni ijambo ry'Imana mu Bagalatiya ibice bitandatu umurongo wa kane ngo ntimuyobe ngo Imana ntinegurizwe izuru cyo umuntu abiba n'icyazasaro ngo ubira muri uwo mubiri azasara kubora ngo ubira umwuka azasara ubugingo buhoraho na mu byahisho Yesu yarabivuze neza aravuga ngo mu Yohana mu byahisho igitabo cya Yohana mu byahishuwe aravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ngorana kujya ngo umuntu wese bikwire byakoze rero ugukorera Imana uzi ukorera yari yo kora Imana izaguhemba ariko udatwaye n'ibiguzi nk'ibya Baramu biragoye ariko kubyumva bene nk'abo bantu ushobora kuba bababwira iki bagendera muri uwo mwanya nk'abo bantu bagendera muri uwo mwanya nk'ubutumwa ushobora kuba bagenera nk'ubuhe butumwa njyewe ubutumwa nabagenera ni mu buhanuzi bwa Yeremiya ibice
15 umurongo wa 19 haravuga ngo nugaruka nzakugarura n'ukuri ushimwa mugawa uzabakanwa kanyu ntago kuko ntago amazi ararenga inkombe bivuze ngo we akwere kwisubiramo wa mwana w'ikirara akareba ati se niba Yesu yarantumye ubutumwa bwiza ndimo kuvuga uko buri ese naratandukiriye yasanga aratandukiriye akagaruka nko iryo jambo rivuga muri Yeremia hanyuma agasaba Yesu imbabazi agasubira mu murongo akavuga ukuri uko kuri akabwiza ubwo butumwa navuze kuvuka kwa Yesu gupfa kwiwe kugaruka kuzuka no kuzagaruka kwiwe akabwira abantu kuri kuko niba yo by'abantu ndajya nkubwire ngo ijambo ry'abavuga ngo umvishe byinshi azabazwa byinshi rero birakwire ko uwo muntu ukora ibyo ngibyo akwire kubivamo akagaru agahindukira akagaruka mu murongo kuko Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi ntacyatababarira icya cyose aracyibabarira ariko nge namugira inama ngo navuga ibyo Yesu amutumye ariko kuvuga ibyo amaranga mutima y'abantu kuko akurikindamo nk'izabaramu ntago ari byiza ntacyo byamara kuba wakunda iby'isi cyangwa ugakurikira iby'isi ariko nta bugingo ufite kandi watangiye Imana ikubwira ko zaguha ubugingo kandi Imana ni igikuru umuntu mu gitabo cy'ubugingo kandi imugaruramo rero iyo umuntu yatannye akagaruka agasaba Imana imbabazi Imana iramubabarira kandi agasubira mu murongo none bene abo bene nk'abo bantu ubu tuzababwirwa n'iki cyangwa se abantu bari mu mwanya nk'uwo nguwo kugira ngo upfe kuba wabamenya ikintu gishobora kuba cyakubwira bene nk'uwo muntu ugendera muri uwo mwanya biroroshye cyane ashaka kugusengera yagusengera akavuga atari ko tanga ituro ashaka kuvuga ngo tanga isaka cyangwa se gira icyo wibwira nange babyamvunye byangoye nta gushobora kuyoberwa umuntu mumaranye iminsi cyangwa se mugendana nta gushaka kumuyoborwa mu by'ukuri nibavuga ubutumwa bw'ukuri cyangwa se hari ibindi biherekeje inyuma rero nuwabaza abantu benshi bagiye bahana nabo babikubwira kuko akubwira ni nk'amacabiranyazanamo akakubwira ngo ariko ngurabona ngo naragusengeye wenda n'urugero wabonye umwana ariko akagombye kunturi ituro kuko nange byaramvunye ngusengera cyangwa se akavuga ati rero wareba ukuntu ngenza kugira ngo nge kanyarira umpaye itike nkajya kugusengera nibyo nyine nk'ibyo byose ni utuntu twinshi twamaguye tujya tugaragara biragoye kubyumva ndetse no kubibona kuko ibi gusa ikintu kiriho ni kimwe mukozi w'Imana tugeze mu bihe bya nyuma kandi Satani arimo arakura cyane mamye neza yuko Satani nawe arabizi neza yuko ari mu bihe bya nyuma Satani arabizi neza ko ari mu bihe bya nyuma niyo mpamvu arimo kugerageza abantu yakwigarurira arimo kujya mu bi mbese navuga ngo mu bigori kugira ngo abice mbese bitari byagira igihe bitari byera neza kugira ngo abice nyiri umusaruzi aza asanga yarabihaguye ndakeka ariko byabimeze kandi ni byahanuwe byose bigomba gusohora ndabishye mukozi w'Imana icyo navuga cya mbere abantu dufite ubukene bw'ijambo dufite ubukene bw'ijambo tubwizanye ukuri iranzara yavuzwe muri Amosi ngo icyo gihe azatera inzara sinzara ibyo kurya n'ibyo kunywa azaba ari inzara yo gushaka ijambo ry'Imana ngo icyo gihe abantu bazabajajara ikasikasi n'ikusi iyo wasomye ijambo ry'Imana neza ukava mu gitabo cy'itangiye ukajya mu byahishuwe ubonamo abantu babiri ubonamo umukiranutsi n'umunyabyaha kubera ko abantu benshi bafite ubukene bwo kutasoma ijambo ry'Imana ngo bamenye ukuri ko kuri usanga abantu benshi bagenda muri ubwo buyobe nyine ndaguha urugero hari igihe kigeze kwaduka mu gihe cyatambutse bagasiga abantu amavuta ariko iyo usomye neza ijambo ry'Imana ubundi amavuta yasukwaga abantu batatu hari umutambyi hari umuhanuzi hari umwami ariko mu gihe cyatambutse ejo bundi 2019
gatandatu na karindwi n'umunani n'icyenda wasanga abantu ngo mvuye muri serenzanye amavuta ya nyayo ngo kugira ngo uyabone cyangwa se nyagusige ni uko 1500 cyangwa se 2020 sibyo none ugasanga abantu mo kubyigana bashaka gusukwa ngo amavuta kugira ngo n'umugisha ariko ijambo ry'Imana rivuga neza mu gutegeka kwa kabiri 20 ngo nugira umwe to kumvira uwiteka Imana ukitonda amategeko ngo utegeke uyu munsi y'imigisha yose izakuza bivuze ngo ntago imigisha isabwa ko wasizwa amavuta rero kubera ko nyina ari minsi ya nyuma ni ijambo ry'Imana Yesu yavuze ngo ni ngombwa n'intore bazaziyobye kubera ni icyambere dufite ni ubukene bw'ijambo ry'Imana uko yasomye ijambo ry'Imana umenye ukuri uko kuri ugasobanukirwa ntabwo umuntu aza ngo aguhengamire cyangwa se agucurike ngo ubyumve ariko utasomye ijambo ry'Imana umuntu aza akagucurika ugacurikikanye rero kubera ko nyine turi mu minsi ya nyuma satana zineza ko Yesu agiye kugaruka kuko imenyetso bigaragaza kuza kwa Yesu birimo kugenda bigaragara ibyo twaya tubyumva mu mahanga ariko bisigaye bisohorera no mu gihugu cyacu kumva ngo imitingito yabaye ngo habaye inkangu habaye ibintu byinshi bigiye bitandukanye none rero kubera ko satana zineza ko Yesu agiye kuza arako uburyo bwose bushoboka akarwanya bera ndetse ngo nta n'igitangaza ko marayika w'umwijima zindi w'umucyo rero bisaba nta kindi nuko umuntu agomba kwegera Imana agasoma ijambo ry'Imana agasenga ariko byo Yesu satani mu gukora mu buryo bwihuse ariko dufite Yesu aracyari kandi cyakora niyo mpamvu tugomba kwegera Imana tugasenga kuko mu rwandiko rwa Yakobo ibice bine karindwi abangu murwanye shitani mushikamye mwegera Imana izabejya mu gasatana azabejya azabahunga icyo dusabwa cyambere ubukene dufite ni ijambo ry'Imana iyo turisomye twamenye ukuri aho kuri ntago abo bahantu z'ibinyoma cyangwa se abantu baza kutubeshya kuko uyu muntu aje kukubeshya asanga ari cy'umurusha asanga ari cy'umurusha gutya bimeze bitya wishaka kugoreka ibintu uko biri icyo gihe nawe yamenye kuzi ijambo ry'Imana arahunga mana we sinzi kubona bivuga mukozi w'Imana agira turimo kugana ku musozo gusa uzagaruka kuri Nzaramya TV kuko hari ibintu byinshi uzaduha kuko ndamye neza ko kugera aya masaha kuva wakizwa kugira ngo aya masaha uko byagenda kose ufite ubuhamya burebure ari ahantu umuntu aba yaravuye ndetse n'ahantu umuntu agera kandi buriya Imana ikoze ikintu ifite ikintu ibifite ikintu yagikoreye aha ngaha turi kuri Nzaramya TV 150 hari abakunzi bari mu bice bitandukanye hirya by'isi ndetse n'aha ngaha mu Rwanda harimo abakunzi benshi ba Nzaramya TV bakurikiye Nzaramya TV ariko ndimo tugana ku musozo ni iki wagenera abakunzi ba Nzaramya TV by'umwihariko kuko ubu twarangije umwaka wa 2023 ariko ubu turi mu mwaka wa 2024 umwaka wa 2024 ni umwaka twatangiye abantu babona ari ibintu bigoranye ariko uyu mwaka wa 2024 byibura turi mu kwezi kwa mbere ndahamya neza ko ni igiki wagenera abakunzi ba Nzaramya TV kuko ubu twagutumiye uri kuri Nzaramya TV ni igiki ushobora kuba wabagenera by'umwihariko ndetse n'abakunzi bawe kuko ndahamya neza ko hari abakunzi bawe bari bugukurikirane bari mu bice bitandukanye by'isi ndetse na hano mu Rwanda barakurikirana Rayambaje Emmanuel ni igiki ushobora kubagenera kuri uyu munsi icyo nabagenera ni ijambo riba muri Yesaya 55 umurongo wa 6:7 avuga ngo mushaka uwiteka bigishoboka kubonwa mu mwambaza akiri bugufiya ukenerwa reka gukiranirwa umunyabyaha reka ibyaha byiwe agarukira uwiteka aramugira ibambe iki ni igihe Imana idusaba cyane kwishaka bigishoboka tukayambaza bikiri bugufiya hanyuma umuntu uri mu byaha akabivamo uri mu businzi uri mu busambanyi uri mu butinganyi urimo kwikinisha hanyuma Imana ikamubabarira hanyuma kandi na wa wundi ukiranirwa kandi wamenye Yesu akagwa akava mu byizerwa nawe akwiriye gushaka uwiteka akamusaba imbabazi Imana iracyari ku ntebe imbabazi izamubabarira ni rero ubutumwa nabaha cyane no kubabwa ngo bashake uwiteka bigishoboka bamwambaze bikiri bugufiya
kugira ngo bazabone iherezo ryiza, bazabone ubugingo buhoraho, kuko iyi si tuyirimo nk'abagenzi tuyicumbitsemo, ariko igihe tuzagera, igihe tukizagera dutahe, ariko hazabaho urubanza. Rero niho hazabaho urubanza imbere y'Imana. Ariko iyo umuntu ashatse Uwiteka, Uwiteka muba hafi, Uwiteka aramukunda, Uwiteka aganira nawe, Uwiteka amubwira ibyenda kwa n'ibiro biza n'ibindi bizakurikiraho, Uwiteka mumena amabanga yaba ya Satani cyangwa se nayo ikamubwira amabanga ari ku mutima wayo kubera ko yayishatse. Rero ndakangura abantu uno mwaka wa 2024 umuntu ku kwezi kwa mbere kwa kure gushaka Uwiteka, icya kabiri nuko bakure gusenga amasengesho uburyo bwose bakegera Imana bakayisenga. Mukozi w'Imana ndayambaje Emmanuel, urakoze cyane kuba watubereye umutumirwa kuri Nzaramya TV. Ndahamya neza ko hari abantu barimo badukurikira, ariko nawe wayebye Nzaramya TV aribwo bwa mbere, inkunga yindi tugusabye nuko wakanda subscribers aho ngaho ku ruhande kuri aho kantu gatukura cyangwa se hanigiye abari umukara ugakandeho, ndetse na share iki cyigisho kibashe kugera ahantu mu bantu benshi, ndetse na comment ubashe kubisharinga, ubashe kubihanahana kugira ngo ubu butumwa cyangwa se iki kiganiro twabashije gukora kibashe kugera ku bantu benshi, kuko ahanini twebwe intumbero ni ukwagura ubwami bw'Imana. Kuko murabizi neza ko iyi televiziyo cyangwa se iyi Nzaramya TV ishingiye kuvuga butumwa cyangwa se kuri Kristo Yesu. Rero by'umwihariko uyu mukozi w'Imana turacyamufite, reka tumukoreshe asengere abantu bakurikiye Nzaramya TV by'umwihariko, ndetse na Nzaramya TV kugira ngo ibe yakwaguka, ibashe kuba yagera kure mu bihugu bitandukanye. Karibu turakwakiriye mukozi w'Imana, tuguhaye ikaze kugira ngo ube wadusengera. Yego, mwami Imana yacu urakoze uruteka, turagushimiye kubw'unuga no kubw'ineza yawe. Uri Imana yumva gusenga mu izina rya Yesu itimbaraga, dusengeye abantu bose bazadukurikira bakumva ubutumwa bwawe cyangwa bakumva iki kiganiro, bizabatere guhindukira bave mu bidatunganye, bakwakire ubaruhure ibyaha byabo, ndetse nabagwe bazabyuke mu izina ryawe ryera. Kandi nsengeye ibyifuzo bya bene data arabarwaye indwara zikomeye uzikize kuko uri Imana ikiza, kandi n'ibyifuzo bisanzwe Mana abantu bagira ari by'uburwayi, ari by'ubukene, ari by'amadeni, ari by'ubushomeri, mwami Imana yacu ari by'ingo zirimo gusenyuka kugira ngo uzubake, kandi ukomeze urinde abana bacu urubyiruko, urinde kumbya bwenge, urinde ubusinzi n'ubusambanye Mana, bakure mu mugambi wawe bakubahisha. Urakoze, turagushime kuri Mana, mva gusenga. Dusengeye iyi TV kugira ngo mwami uyagure yaguke, kandi nyiringabo data baho umugisha ukuze nyirayo akure, kandi nyiringabo ubutumwa bw'amazi kugera ku mpera z'isi, kuko waravuze ngo mugende mu mahanga yose, ngaho komeza ugaragare kandi ushikiwe mu byose mu izina rya Yesu ufite imbaraga. Amen, amen. Murakoze cyane kandi turabakunda nshuti z'umusaraba. Naho ubutaha suzagaruka se? Tuzagaruka, nta kibazo, mudutumira tuzagaruka. Arabitwemereye yuko azaza agaruka. Ngaho rero bye bye. Naho ubutaha. Yego.